Uyu nguyu barakwereka uko yari arimo aza gutya, yazanye n'umuhungu. Barakwereka ni umumansera, yaje azana n'umuhungu. Uko yaje hano ngaha, yahise azamura ingutiya. Amaze kuzamura ingutiya, ndebere, amaze kuzamura ingutiya yahise amuhereza igitabo yasomaga. Amaze kukimuhereza, nawe undebere ibyeze muri ubu ngubu, undebere ku bintu byateye ubu. Yamaze kumuhereza iki gitabo yasomaga, uyu nguyu nawe atangira kugenda nyine akumanura imyenda, atangira kugenda nyine amanura ipantaro, niko babivuga. Uko yari ari muri ibyo, atari yagira bya bindi bavuga ngo atari yagira, hari uwaje amutamika urushyi, amukubita urushyi, amubwira ati: "Ibi bintu urimo ni ibiki?" Ati: "Ibi bintu urimo wa musenzi we," ati: "Bino bintu urimo ni ibiki?" Yahise yinaga mu mugongo, bashaka kujijisha, gashaka kujijisha ngo amubeshye ngo aramuhetse. Yaramubwira ati: "Muhanuke hejuru wa gicucu we," ati: "Muhanuke hejuru." Uwaje simuzi, undebere mwabantu mwe, abamansera b'iki gihe n'abasore b'iki gihe. Uyu nguyu, mana yanjye, ibaze uri nk'umusore bakagufata gutya. Uyu waje sumbaze ngo ashinzwe iki muri kino kigo. Urabizi, kino kigo nyine ni icy'abamansera. Uyu nguyu yise ajugunya agapipiri afite hasi. Rebera, rebera, ahita amubwira ati: "Unama, unama nk'uko wari wunamye." Ati: "Unama, reba ni gutya, unama."